Nk'uko mubireba rero, ahangaha duherereye ni muri Kongo, ahangaha hakaba ari muri Goma, aho ibintu bikomeje kugenda bibi bicika, aho ingabo za leta zikomeje kurwana, ndetse rwose zirwana urugamba ubona ko zitazanatsinda, aho rwose ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Nk'uko mubibona, murabona ko abaturage bari kwirukanka, amasasu n'amasasu, ibibazo ni ibibazo. Nk'uko mubibona rwose, ahangaha nanjye nikinze ni kugira ngo mbagezeho amakuru, ni kugira ngo mbagezeho uko ibintu bimeze, ariko ibintu bimeze nabi. Nimudufashe dusengere Kongo, nimudufashe dusenge rwose iyi ntambara rwose igabanuke, kuko ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Nk'uko mubibona ahangaha rwose, ubu ngubu mpagaze ahantu kugira ngo mbereke ukuntu ibintu bimeze, mutaza kugenda mukomeza kubura amakuru, mutaza gukomeza kugenda mubura uko mukomeza kugenda mumenya ibiri kujya mbere. Dore ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Ibintu bikomeje kuba bibi cyane, inshuti bavandimwe. Muri Kongo ibintu byakomeye, ibintu byabaye ibindi bintu. Nk'uko mubireba namwe ahangaha rwose, muri kureba, uri kubona ko abaturage bari kwirukanka, abari guhungira mu Rwanda, abari guhungira hehe. Ibintu byakomeye cyane, byakomeye. Ibintu byakomeye.